ebigizi inanasi. Inanasi ni rumwe mu rubuto zatangiye guhingwa mu myaka ya kera cyane, by'umwihariko amateka avuga ko zavumbuwe mu birwa bya Hawaii mu 1993. Gusa kuri ubu zihingwa cyane muri Brazil kurusha ahandi ku isi, kandi izi mbuto zifite akamaro kanini umubiri wacu nk'uko tugiye kubibona. Reka tubibutse ko hari ikindi kiganiro duherutse gukora tuvuga ku byiza by'inanasi, bityo uyu munsi tugiye kuganira ku rubuto rw'ingenzi by'umwihariko twibanda ku birugize. Inanasi ni urubuto rw'ingenzi mu gufasha abasirikare b'umubiri kongera ingufu n'imbaraga bikoreshwa mu mubiri. Ibi biterwa n'uko inanasi ifitemo vitamine C ingana na 50% by'ibyo ukeneye ku munsi. Ikindi ni uko hari ubushakashatsi bwagaragaje ko inanasi zahinzwe mu butaka butarimo ifumbire mvaruganda ziba zifitiye vitamine C ku gipimo kingana n'100%. Iyi vitamine C dusanga mu nanasi uretse gufasha ubwirinzi bw'umubiri, inagira uruhare mu kurinda indwara z'umutima no kurwanya kuribwa mu ngingo. Inanasi kandi ifite 75% bya manganese yose ikenewe mu mubiri. Ibi bifasha mu mikurire n'imikorere myiza y'amagufa, bikanarinda rubaga impande cyane cyane ku bagore bamaze guca imbyaro. Kubera ko inanasi zikize kuri vitamine C na A, bituma iba urubuto rwiza rufasha mu mikorere y'amaso hamwe no kurinda ubuhumyi cyane cyane ku bantu bakuze. Inanasi zifitemo thiamine, iyi isanzwe izwi nka vitamine B1 kandi zigira ihagije. Iyi vitamine B1 izwiho kugirira akamaro imitsi bitewe n'uko irwanya indwara z'imitsi, stress ndetse n'indwara z'umunaniro udasanzwe. Inanasi kandi zirimo kizwi nka bromelain kandi iyi izwiho mu gufasha igogorwa ry'ibiryo, kandi niyo mpamvu akenshi uyiriye umaze kurya wumva wongeye gusonza. Iyi bromelain kandi izwiho kurinda umubiri kubyimbirwa no gufobagana bijyana isano na kanseri, niyo mpamvu uru rubuto runazwiho kurwanya kanseri. Si ibyo gusa, kuko inanasi irwanya kuvura kw'amaraso bije nk'umurwayi, by'umwihariko ku batuye mu misozi miremire aho ubukonje bwinshi bushobora gutuma amaraso avura. Urufatanye rwa bromelain na vitamine C ni umuti mwiza w'inkorora n'ibicurane, kandi ku rundi ruhande birinda asima ndetse na sinusite. Bitewe n'uko inanasi zikize kuri potasiyumu, bituma ifasha kandi mu kugabanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Mu nanasi harimo imyunyungugu myinshi inyuranye, muri yo twavuga nk'umuringa, zinc, vitamine C, vitamine B9 ndetse na karoteni. Uru rukomatane rutuma inanasi ifasha abagabo n'abagore kugira intanga nzima, bityo ikabarinda ubugumba. Kurya inanasi nyinshi kimwe no kunywa umutobe wayo mwinshi si byiza, kuko bishobora gutuma ugira ingaruka zo kurwara impiswi ndetse no kuruka. Ushobora kurya agasate kamwe ku munsi, ibi bisobanuye ko byibuze kurya kimwe cya kane cyayo bihagije. Kunywa umutobe wayo nabyo ni kimwe no kurya urubuto, gusa ntukarenze urugero. Ku ruhande rumwe hari bamwe nyuma yo kugirya bashobora kumva mu kanwa hokera ndetse ururimi n'iminwa bikaba byabyimba. Ku rundi ruhande ariko hari abandi nyuma yo kugirya bashobora kuzana amaraso mu kanwa ku buryo uba umeze nk'uwakomeretse. Reka tumare impungenge ko ibyo byose akenshi nyuma y'amasaha atarenze 3 biba byakize ugakomeza ubuzima busanzwe. Icyakora biramutse birenze amasaha 5 utaratangira kubyimbuka kandi ukaba wumva ukiri kokerwa, wahita ugana kwa muganga bakaguha imiti yo kugufasha. Kurya inanasi idahiye neza bitera ibibazo mu gifu, kuko biba bimeze nko kurya uburozi butuma ibyo wariye ntacyo bikumarira, kuko igifu bakinanirwa kuvanamo intungamubiri.
bitewe n'uko inanasi zirimo citric acid ishobora gutera ibibazo mu igogorwa. Si byiza guha inanasi umwana uri munsi y'umwaka, nyabuneka mwitonde. Ku bagore batwite nabo si byiza kwirya ku bwinshi, agasate gato karahagije. Bitewe n'uko bromeli ibamo iyo ibaye nyinshi ishobora gutera ibibazo ku nda utwite. Ku bantu bari gufata imiti ya amoxicillin ndetse n'imiti ya tetracycline, ntibyemewe kurya inanasi kuko kugirya byongera ingaruka ziterwa n'iyi miti uburi gufata. Ku bantu bari gufata imiti ibuza amaraso kuvura, nabo ntibyemerewe kurya inanasi kuko nayo ibuza amaraso kuvura, bityo niyo mpamvu utemerewe kurya inanasi hasigaye ibyumweru bibiri ngo bagwe. Ku bantu bafata imiti yo mu bwoko bwa benzodiazepine, nabo ntibyemewe kurya inanasi. Ku bantu banywa inzoga ntibyemewe kurya inanasi kuko bishobora gutera ibibazo by'umwihariko byakongera hangover. Inanasi ifite igipimo cy'isukari cya 56%, niyo mpamvu umurwayi wa diabete yemerewe kuryaho gato cyane gusa igihe nta byongera isukari bindi yariye. Muzirikane ko uru rubuto ari ingenzi cyane mu gukomeza amagufa, gusigasira uburumbuke, kongera ubwirinzi ndetse no gufasha umutima n'ahandi. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibitumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya, natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa n'uko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora, nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane, bityo ubaye hari icyo wifuza kutubaza, hari icyo wifuza kudusobanuza cyangwa hari icyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukoreshe ya ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana abane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.